tukurate nshongore, tukuvuga imyato nyamamare rwema, imihigo wuje yaminutse imyaka, umuryango niwo mizero. Umuryango niwo mizero, niwo soko ndemyabuzima, faresike ikaba ishingiro n'ipfundo ndemyamiryango. Shalom. Urugo rwiza ni ijuru rito. Mu rugo rwiza abashakanye bemeza kubakana, gushyira hamwe, kubana n'umugabo wawe cyangwa n'umugore wawe. Bivuze ko ugomba kumuha umwanya wihariye, ukamuba hafi, ukamwubaka aho kumusenya. Nta muntu n'umwe, nubwo yaba yubatse inzu nziza ite, nubwo yaba afite ubutunzi bumeze gute, bavuga ko yubatse kandi ari umusiribateri, ari ingaragu. Iyo utaragira uwo mwashakanye ntibavuga ko wubatse. Bivuze ko kubaka urugo bifite icyubahiro gikomeye, haba imbere y'Imana, haba muri sosiyete, haba no ku bwawe, kuri wowe ubwawe. Biha agaciro kandi bihindura amateka yawe. Nuguma nk'ingaragu, uzaba utarumvise kubakana na mugenzi wawe icyo bivuze. Kubaka undi nawe akakubaka, mugafatanya, mukareba hamwe, mukagendera hamwe, mukaba umuntu umwe nk'uko Imana ibivuga. Naho ubundi iyo ukomeje kuba nyamwigendaho, uba utaramenya ibanga ryo kubaka. Nyagasani abigufashemo kandi umugisha we uguhoreho urakabaho.